Nimana. Nimana. When I say we are going to hold a seaman. Eh, Niman. Nubundi, Nubundi go. Nubundi man is on your unknown in Hore, Vitanga, the home, he's your cause. Mu minsi ishize nibwo twari twabagejeje inkuru y'umusaza witwa Rwabarinda Leonari twari twahuye ari mu murenge wa Masoro ahazwi nk'Iburega aho avuga ko yari yaje gucuruza inkwi kugira ngo abe yabasha kugura agapfukamunwa seko tureba bijyanye n'agapfukamunwa hano nta numwe ukambara biterwa ni oya n'ubu ndashaka kujya mu cucuruzo tudukwi nkaguri kuko ziko kwirinda varensi 19 no kuvuga ngo no ku kuba ufite agapfukamunwa ndetse ukaba ugakaraba mu ntoki n'isabune ukirinda kandi kwegerana n'abantu benshi ubwo twamusuraga hatuye mu murenge wa Buregaho mu karere ka Rulindo n'ubusanzwe twasanze Rwabarinda nta uhari yagiye mu murima yabawe n'abahungu be ndetse n'umukecuru twicaye iminota 26 bajya kumuduhamagarira aho yari yagiye guhinga ku gasozi ahinguye araza aratwakira aratuganiriza Rwabarinda ibawe nahageze sineza Rwabarinda amahoro amahoro me baho baho trahoye gahoro gahoro nuko rwanyarwanya uvuye guhinga Kwa saka yeze se ntube basaruye ko ntayo ufite nta masaka ufite narayabuze rwose ya narayabuze nta masaka ufite rwose kwitajyanye uduka uyu munsi se uyu munsi uyu munsi ntabwo natujyanye rega nanjye n'ugomba kudushakisha umukecuru arize umukecuru araje araje ano muntu w'ikimuba wibereye aho ngaho ngomba nagiye nyine ngirango ajye kunteraga agatabire ntera agatabire ntinze mbega ngo gatere ubuse mwari muri guhinga iki turimo guhinga turimo kurwanya guhinga imyumbati ngiye cyaje burya nagize ngo utuye muri murehe oya ubuse wanyibutse nge nakwibutse Valence nakwibutse rwose ahubwo ejo umwana yagiye mu isoko ry'umugambazi yego noneho wa mukecuru aza kuza kuyimubwira ngo mwagomba kuza kunsura ngo ariko ngo ntabwo ngo ni mutaza ngo uwo munsi ngo muzaza nk'umubyejo none ngo myagushidikanya rero se ntaga telefone ugira Rwabari ntako ntaka telefone ariko zo umuntu w'umukene yagira telefone ati umukene uri umucuruzi uri umuhinzi ncuruzi iki twadukwe yee kankubwire noneho burya niwe nazishyiraga n'amafaranga yampaga yarankatuye yarankatuye mpaye 700 wa mutwara wose nk'agwaye 700 700 cyangwa nka data ubundi yajyaga guhangaha mbere iyo aga makiyaga yampaga 1000 none si ubwo ya 300 yakuriye hiki simbizi ngo kubera ko ngo ikibazo cya corona ngo cyarateye ku buryo nyine nta bantu bagitarabuka ngo bashakisha ngo amafaranga ngo nawe arazigura kuko nawe yazicuruzaga ngo zigahera aho ngaho ubundi se ziriya nkwi uzikurahe nyirizina wowe njyewe se nakubeshye rwose ni ikiraro naye nashenye cy'inka y'umuntu ndagiye ubu si nkiri hehe yarapfuye yamaye inka nagize ibyago irapfa ahubwo isiga akanyana se ko ntikazapfa ikiraro wagisenye ntabwo aricyo cyatuma agapfa ubwo ni ukuvuga ngo ubwo nagishenye ntabwo nagishenye cyose ntabwo nayishenye kiracyariho ariko rero ndabona kuguragirira inka y'umuntu burya haba harimo n'igihombo
Wezu ugo nisina homji? Wala homji. Nara homji. Ubundi seko hari waga honda ya jiringa. Nanga ya ubija zebago? Nanga wa mhai. Nanga wa guhai? Nanga wa mhai. Usu wa igu hawa ibasha? Naisho ura. Nakui hangana. Nakui hangana rwose nkakora ibishoboka byose. Nanje nkorora nk'abandi. Ya. Urabona kandi ngeze mu zabukuru. Muraho. Muraho neza mukecu. Ni gusa nuko gusa muri iki gihe iyo urebye usanga umuntu imwe na rimwe bagenda bamusumbanya n'undi. Abandi bagiye baziba. Inka barazibahaye. Barazibahaye ariko nge ntawe bampa. Hari gira umukicaro cyakanga cy'ubudehe rwabari. Ndi mu cyakabiri. Ayaye, ntabwo biba byoroshye. Ntabwo byoroshye. Uri hagafumbire ngira reka da. Niyo nka yo muntu. Ncece amahoro amahoro. Dore ni gutya. Naho neza. Yego. Urakomeye. Bo. Rero bwabari twari tugusuye. Twari tugusuye. Cyagiye tuganira wambwiraga kujyanye udukwi. Njyanye udukwi. Ngo urebe ko wabona byibura uko ndamuka. Ngugure n'agapfukamunwa. Ngugure n'agapfukamunwa. Mese wakabuze? Agapfukamunwa. Eh. Nagatumye umuntu ntabwo ari yakazana. Ntabwo ari yakazana da. Naga mwa amafaranga ariko ntiyari yakanzani. Wari wamutumye ubwo nkutupfuka munwa tungahe? Nena mutumye dupfuka munwa tubiri. Akanje ni umwe nako umukecuru wanje. So, hari abantu babonye ikiganiro twagiranye ugiye kugurisha inkungu kugira agapfuka munwa. Bibakora ku mutima. None nuwo wagatumye nawe ntabwo yari yantumikira ubu. Ntabwo bizarenga ejo cyokora. Ubwo se wari wamuhaye angahe? Ni igihumbi. Waramuhaye igihumbi. Ngakuzanira udupfukamunwa. So, hari rero Genevieve yabonye video aba muri Amerika. Ndetse n'ubuyobozi bwa televiziyo nkorera nabwo urayibona. Bongo nko tuza kukureba. Ubu rero twakuzaniye twebwe agapfukamunwa n'umuryango wawe. Ntako mutagize rwose murakoze cyane. Ubu ndagira ngo nta muntu ujya ugapfundurira undi. Oya. Reba hariya ugafungure unarebe ko kagukwira. Rwose yewe. Ntabwo ureba. Uranyibutse warebye turiya musaza koko uti arababaye cyane. None unzaniye n'agapfukamunwa. Ntabwo urakunyambitse. Kigeze pfo gutya. Okay. Gutyo. Urumva ubasha guhumeka? Ndahumeka rwose nta kibazo. Nta kibazo rwose. Noneho ututundi ufite umuryango w'abantu bangahe? Ufite umuryango w'abantu bane. Bane. Utungu ututundi natwo turenze umubare w'abo bantu. Muzajya mubasha no guhindura. Yego. Nabo urabaha udupfukamunwa. Ko ari witumiye si twawe na madamu gusa. Utari wabatumiye. Ubwo bo bagombaga kushakisha nabo ukuntu batubonera. Ndayikira mukecu. Buri muntu wese uzajya umuha agapfukamunwa. Agapfukamunwa. Ntabwo twaje gutyo gusa. Dore nayo ni amavuta. Nuko murakoze. Uri umuhinzi igihe uciye akanyamunyu munsi y'urutoki. Bizajya bigenda neza. Nuko murakoze rwose. Mukecu akira n'ubusanzwe. Yakira. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Aha ngaha kandi
Kwa wanya chigari dukunda kuri umuceri. Niyo mpamvu twatekereje tawati. Barwanije reka tumukire umuceri. Nuko rwose. Uyu nawe ni wawe. Nuko tugushikiriza. Imana warumuje. Sasa bamufashije. Ndafasha. Kera basa rwabari. Imana ibahe umugisha rwose. Rwose murakoze cyane. Murakoze cyane. Rwose nubwo ubuti nange ndi mu butumwa nange hari abantu. Nawe ugende washimire uti wa musaza rwabarinda uti ngo murakoze. Rwose. Mwishyuye mitiweli? Mitiweli ntabwo nayishyura. Ntabwo urayishyura. Ntabwo nayishyura. Uba mu cyiciro cya kanga cya kabiri kwa mugi. Cya kabiri. Wishyura umuryango w'abantu bangahe? Nishyura umuryango w'abantu bane. Abantu bane. Ubwo ni 12,000. 12,000. Rwose urwaye yivuza ate? Uburwaye? Urwaye hari gihe agenda kuko umwaka ushize sinzi ukuntu udufaranga sinzi ukuntu nari natugoboye. Ndadukorera ndatanga ariko ubu ngubu bushobozi bw'ubu ngubu bwo sinzi kuko ubu wivuzaga aho iki kiza cyaterekiye cya corona babashaga kwivuza ariko hari amasezerano bahanye ko muri uku kwa karindwi bagomba kuzaba bahagaze kwivuza ahubwo ngo gatanga amafaranga mugomba kwishyura mitiweli y'indi mwaka y'uyu mwaka tugiyemo n'uyu mwaka tugiyemo ubushobozi bwo kwishyura se bwo burahari ntabwo ngire ntabwo mfite rwose ntabwo mfite nta bushobozi mfite ntabwo rwose sinakubeshya dore ko umugabo ajya hakirarira nta bushobozi mfite kandi urabona uko ngana gutya urabona ndi mu zabukuru ese nabukura hehe bw'amaherezo n'ayahe amaherezo ubwo nuko uzemera nkipfira oya neza zizagenda gute ugomba gushaka mitiweli mitiweli nta bushobozi mfite rero noneho wishaka nta n'umuntu wakwemera ko namuhingira noneho urabona ngeze mu zabukuru babashaka abasore Sinabonye ufite abana b'abasore rwabari ntibagenda baka uriya wene ni umurwayi ahubwo ufite ubuhe burwayi afite uburwayi bwo ntabwo ntabwo nkubeshya da ntabwo mbeshya rwose so muri rusange turagira ngo tubwire nyuma y'uko tuganiriye tukaba tugara ufashe ute itangazamakuru warifata gute kuri ubu bw'itangazamakuru ubonye umusaruro waryo ari uwuhe cyangwa akamaro karyo ari akahe itangamakuru ubwo ni ukuvuga ngo itangamakuru ubu aho mpagaze ubu ngubu itangamakuru ni ukwirinda kiriya kiza nyine nakubazaga akamaro k'itangazamakuru ubona ari akahe nyirizina akamaro k'itangazamakuru se ariga ndashaje ubu ndanajijwa nta kuntu buse kereka mfite umuntu njijura naho ubu ngubu nge ndashaje ngeze mu zabukuru ubwo se nabwirwa n'iki iryo tangazamakuru ntabwo ndashaje rwose urashaje noneho gira icyo ubwira abadukurikiye muri kano ka mwanya n'ubutumwa wagenera Geneviève ndetse n'ubuyobozi bwa BTN njyewe ubutumwa ntabwo bari mwari muri kumwe nige twahuye twari nge nawe gusa nge nawe urambuze uti muzehe waruvuye mu rugo rw'umuntu imurehe uti muzehe uti ndashaka ko hari ikintu ngira ngo nkubaze nari nikoreye inka ndahagarara uti urambwira uti icyo nzajya nkubaza ujye usubiza nisanga nkizi ndajya ngusubiza urambaza uti nahangaha uti
ko bavuze ko ngo nta kintu mwasaruye imeze bite ntariko ni ntacyo twasaruye koko twagize imvura nyinshi mbo noneho yica imyaka twahinze tugi noneho tuza kugira noneho n'iki kiza cya coronavirus ni nabyo biba kuguma mu rugo nta hantu tujya gushakisha cyacyorezo waje kumenya uko cyitwa cyaje wari wambwiye uti kwirinda virus 19 ni corona ni corona 19 igitwa corona corona virus ntabwo cyitwa virus 19 oya ni virus Niza bukuru burya zari zaviyemo. Ariko nabwo ari wagerageje. Ni nagerageje ariko burya za bukuru zaranze nazo zira zirandwanya mbega. Ese ubundi ufite nk'iki imyaka ingahe rwabari? Ngite imyaka 68. 68. Yego kizabukuru zirimo. Zirimo. Turaneho rero ugira ubutumwa ugenera abwo buyobozi nabo bagutekerejeho. Ubundi uje no kutwereka icyo kiraro cyawe turebe ko nabwo hari kiri umuntu yazakora bo yewe utumwa nge mbatumye mbaye ndega mbatumye kubera kuko twaganiyeho nawe ukagenda ukabibashyikiriza ngewe ubutumwa mbatumye ngewe ngenda bashimye ndabashimye kubera ko ubutumwa twavuganye waragiye urabusohoza none uzana bagenzi bawe none ndabashimye ndetse ndabasabira umugisha ku Mana urakoze cyane hari telefone ugira se ntayo ntayo telefone ngira nta telefone ugira ubuse bw'umuntu yabasha kukohereza amafaranga gute ngo ube wabasha kugura niyo miti we nari bukunayitira uwo wayitira wizeye ko twamushyira ayo mafaranga akayaguha ni birashoboka birashoboka ngaho yitire nimba hari yuzi utubwiye tugushyiriye amafaranga yo kwishyura miti we wa muhungu yajyanyira uzi nimero ze uyu muhungu arazifite arazifite nimero ze uwo ngo tujye kuyoherezaho ninde ni Kanani Forodwari umuhungu wawe umuhungu wawe umuhungu wawe Kanani Forodwari telefone Kanani Forodwari umubwire ko amafaranga ndushyizeho ariyo kwishyura mitiweli ariyo kwishyura mitiweli ko tureba hano neto akazi ari nke connection hano ni nke cyane amarezo amarezo akunda kuba maki ese ko datuze telefone nkaba numva usobanukiwe ibyazo rezo zikoreshwa ndimuvumbaho akakubwira ngo iki ajya gushaka rezo rezo yishakira he hano rezo agenda akajya ahantu hirengeye nyine agafata rezo agafata rezo reka tugere kuri cya kiraro cy'inka Rwabarinda ngo ni umuhinzi akaba n'umworozi reka turebe n'ikiraro cy'inka nubwo harya ngo waragiye kukigurisha mingwe nagiye kubera ubukene ni ubukene nakubitaye n'ubukene navuga nanone nkirapfuye kandi ni ipfuye n'ubundi atari yanjye ese ubundi yishwe ni iki ntabwo mbizi ntabwo mbizi rwose ntabwo nakubeshya ngo ndabizi ntabwo namenye ikintu cyayishe ndabona ikiraro kikiriho da kirahari ariko dore utungutu nutwo wampaye ngo iyi iriya niyo iyo nka yasize iriya kariya nyana yo hirya aka ngaka ni umuntu wakandagije nako kugira ngo nkunde mbone icyariri ba ifumbi ubu iriya yasigaye se yasizwe niyo yapfuye yo ni yawe oya ntabwo ari yanjye niyo umuntu wandagije ni yanjye se ubwo kugira ngo uzagire nkayo birasaba iki ngo kereka imubyariye nanjye ubwa kabiri kongera ngo ikambyarire buriya iri izabyara nka ryari
ivu uburiya se nivu ahubwo eh kandi afite n'uburenganzira n'aho bwaza bukayijya bukayijyana ya ba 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 afite uburenganzira bwaza bukayitwara iyi ni nzungu ariko iyi ni nzungu nuko nakora akantu ka aho kari kari bari bagafashe nabi hanyuma arambwira ati genda ukandagirire ya Sibina ha heri ki? Nanga ha. Rawa tuta tanje. Rawa tuta tanje kuti hari hari kina jayi. Rawa sabu rumas. Rawa sabu. Ungu ya rabito wa. Eh? Ungu ya rabito wa. Una chini muge zemu wa shaku gushite mungu. Deka na. Eh? Na kiorgo. Agu sinzi una watu zama na nimbuto kujira guhin. Kuhima niga wana. Chokora. Kuhima na wenda. Wuse ahubwo se narinzi uko mu mujeri ho aba inkunga kuri yani wuse ni simana ni imana none se burya kugira ngo duhure simana eh ni imana nubundi nubundi bwo nubundi imana izongera nanone inkore ibitangaza nk'ibyo yakoze eh